Ndabasuhuje bakundwa mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi kandi ni umunsi ugira kabiri w'igiterane cyacu cy'itorero ry'urufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Uyu ni umwanya w'ijambo kuko twababwiye dusome ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba kabiri igice cya 6 umurongo wa mbere. Bibiliya iravuga ngo kandi ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. Twongere dusome mu Bakorinto ba mbere 15 umurongo wa 10. Bibiliya iravuga iti ariko ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye mba uko ndi, kandi ubuntu bwayo nahawe ntibwapfuye ubusa, ahubwo nakoze imirimo myinshi irutiye bose, nyamara sinje ahubwo ni ubuntu buri kumwe nanjye. Amen. Nshuti bavandimwe, ejo twize ko ubuntu bw'Imana butari inzaduka, ahubwo ari kamere y'Imana yo gukiza abantu. Uyu munsi turashaka kuvuga ko ubuntu bw'Imana butarimo ubusa. Bibiliya iravuga ngo ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bibahereye ubusa, free. Icyo dushaka gukosora uyu munsi wa none mubera no mu bantu bose ni ugutekereza ko ubuntu bw'Imana ari ikintu cyoroshe, ari ikintu kirimo ubusa, kidakomeye, mbese ari ubusa gusa nyine. Tumenyereye ko ikintu gihenze cyangwa se cy'agaciro kiba kigura amafaranga menshi, cyangwa se icy'agaciro cyose nyine kiba gifite agaciro. Iyo bavuze ngo ubuntu bw'Imana ko ari amahirwe Imana igirira abantu, iha abantu ubusa, bigatuma ibaha impano y'agakiza ku buntu, abenshi batekereza ko Imana yirengagije gukiranuka kwayo. Ubuntu bw'Imana ntibwasuzuguye ubutabera bw'Imana, ntibwasuzuguye ukuri kw'Imana, ntibwasuzuguye umujinya w'Imana, cyangwa se uko Imana ihagaze isubiza yitura icyaha. Ubuntu bw'Imana bwubashe icyubahiro cy'Imana no kwera kwayo, ndetse no gukiranuka kwayo n'ukuri kwayo. Imana kugira ngo ubuntu bwayo butugereho, habayeho gucungurwa. Imana yatanze ikiguzi, kandi ikiguzi kitaboneka mu migabane y'isi yose, kitaboneka mu kirere, kitaboneka ikuzimu. Ikiguzi cyavuye ku Mana ubwayo. Icyo kiguzi ni amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Imana ubwayo, Imana ifite ubwiza bwayo, Imana ifite urugero twananiwe gushikira. Harya Bibiliya itubwira ngo titwashikiriye ubwiza bw'Imana, harya twananiwe kugera. Icyo kigero twananiwe kugeraho, turatsindwa dukwiriye urupfu. Imana yishiraho urupfu, Imana yisukaho umujinya, Imana yisukaho urubanza,
Imana ishiraho igihano, Imana ishiraho inzira yo kugira ngo tubashe kubabarirwa ibyaha byacu. Icyo nicyo kiguzi cy'ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana bufite ikiguzi isi yose itari kubona, bufite ikiguzi nta wundi bari kukibona, ikiguzi abamarayika batari kubona, ikiguzi ibizima n'ibindi byose bitari kubona, ikiguzi Imana yonyine yishatsemo, ikiguzi cyatumye Imana yonyine ihinduka umuntu. Imana iraza, si ugushidikanya, Imana yaraje, iza mu isi, yambara umubiri, iza mu muzingo w'umubiri, ikora ubushake bw'Imana. Imana irasenga, Imana irasonza, Imana yishyiriraho imbibi kugira ngo tubashe guhabwa ubuntu. Bibiliya ikavuga rero ubwo buntu bw'Imana si ubw'agaciro gake, ubwo buntu bw'Imana si ubwo kubupfusha ubusa, ubwo buntu bw'Imana burimo ibintu bikomeye. Pawulo yari azi ko igihe yandikaga, yari azi kuko cyane yandikira abaroma, yari azi ko abantu nibamara kubona ubuntu bw'Imana bakumva uko asobanura ubuntu bw'Imana, kubera ko ubuntu bw'Imana busaze, kubera ko ubuntu bw'Imana buruta ibyaha, kubera ko ubuntu bw'Imana bubabarira, kubera ko ubuntu bw'Imana buruta ibyaha byose byo mu isi, abantu bazatekereza gukora ibyaha kugira ngo ubuntu busage. Abantu baziyicarira bakavuga ngo ubuntu bwarabaye, nta n'ikintu na kimwe tugomba gukora. Yandika ababwira ko ntabwo twakora ibyaha kugira ngo ubuntu busage, ntibikabeho. Twe twarapfuye, twarazutse, twabaye ibyaremwe bisha, turi muri Kristo Yesu, ntabwo rero tugomba gukora ibyaha. Twe twapfuye ku cyaha, twakomeza kukiramiramo. Twe twabaye umwe na Yesu, twavutse mu bugingo busha, twebwe abantu basha, twabazuke, twokongera tugakomeza kuba mu byaha. Aravuga ati ntibikabeho, ntibigakorwe, ibyo bintu ntabwo byabaho. Noneho arongera aravuga ati ubwo buntu bwarampinduye, ubuntu ntiburimo ubusa, ubuntu si ikintu kirimo ubusa, ubuntu burimo intungabuntu cyangwa se ubukristo bwose. Bibiliya yatubwira ngo ati ubuntu nibwo bwangize ukundi, kandi ubuntu nahawe ntibwapfuye ubusa. Nshuti bavandimwe, nimba warakiriye ubuntu ukaba ntacu umaze mu bwami bw'Imana, urimo urapfusha ubuntu bw'Imana ubusa. Nimba warakiriye ubuntu bukaba butarimo buguhindura, Bibiliya irimo irakwihanangiriza, Bibiliya irimo irakuburira, ubuntu bw'Imana ntubupfusha ubusa. Ubuntu bw'Imana ntubufate nk'ikintu gusa kigomba gupfa ubusa. Ubuntu bw'Imana ugomba kubwerekanamo umusaruro. Ubuntu bw'Imana ugomba kubwerekana ko bufite agaciro. Ubuntu bw'Imana ugomba kubugaragaza kuko aricyo bugomba gukora. Pawulo aravuga ati ngo ubuntu bw'Imana ntibwapfuye ubusa, ubuntu bw'Imana nahawe bwatumye nkora imirimo myinshi. Ubuntu bw'Imana bwatumye Pawulo avuga ubutumwa. Ubuntu bw'Imana bwatumye Pawulo yirengagiza uburenganzira bwe. Ubuntu bw'Imana bwatumye Pawulo yiha Imana, bwatumye atangira amatorero, bwatumye asura amatorero, bwatumye akusanya imfashanyo z'abakristo bari bashonje, akabashira ayo mafaranga, ntayagire ay'umuryango. Ubuntu bw'Imana bwatumye Pawulo ashinga itorero ry'Efeso. Ubuntu bw'Imana bwatumye ashinga itorero ry'i Korinto. Ubuntu bw'Imana bwatumye ashinga itorero ry'i Galatiya. Ubuntu bw'Imana
bwatumye ashinga igitesalonike ndetse n'igifilipi. Ubuntu bw'Imana bwatumye yandika inzandiko adahwema avuga ubutumwa. Ubuntu bw'Imana bwatumye Pawulo asenga. Ubuntu bw'Imana bwatumye Pawulo ashinga amatorero arenga 18. Wewe kuvuga wakiriye ubuntu bw'Imana bwatumye ukora iki? Ni iki wakoze kubw'ubuntu bw'Imana? Ni ukuburana gusa ngo ubuntu nibwo budukiza, cyangwa ubuntu bw'Imana bugutera gukora imirimo? Yaranditse muri Tito aravuga ngo Imana yaducunguye, iducungura muri kino gihe kibi cya none, ngo iducungura kugira ngo tube ubwoko bwayo bwite bufite ishaka ry'imirimo myiza. Ni irihe shaka ubuntu bw'Imana bugutera? Ese ni iryo kuvuga ubutumwa? Pawulo yaravuze ngo sinshaka gukandagira mu ntebe, sinshaka kugenda ahantu abandi babwirije, sinshaka gusura amatorero y'abandi, ndashaka kuvuga ubutumwa aho butavuzwe. Ikintu kigaragaza umuntu w'Imana wakiriye ubuntu bw'Imana ni uko ubuntu yahawe bukora imirimo. Ubuntu bw'Imana buzana umusaruro. Ubuntu bw'Imana bugaragara hari icyo buhindura. Nshuti bavandimwe, ubuntu wahawe bugukoresha iki? Hari abantu bavuga ngo bafite ubuntu bw'Imana ariko badafite ishaka ryo kubwiriza abapagani, badafite ishaka ryo gusura abakirisitu ngo babakomeze, babasengere. Pawulo yanezezwaga no kumva abandi bakristo, no gufashanya nabo, no kuba ubwo yandikiraga Abaroma yarababwiye ngo nuba mfite ishaka, shaka kubasura kugira ngo munkomeze, naje mbakomeze. Ndashaka kureba imirimo y'Imana ikorerwa muri mwe. Ubuntu bw'Imana ntibwapfuye ubusa muri Pawulo. Ubuntu bw'Imana ntibwigeze bupfa ubusa. Ubuntu bw'Imana ntibujya bupfa ubusa, buzana umusaruro. Nimba uvuga koko ukuri umunyabuntu, wizera ubuntu bw'Imana, wizera ubutumwa bw'ubuntu bw'Imana, uzemere no kubabazwa kubera ubwo butumwa bwiza, uzemere no guhara ibyaha. Pawulo yaravuze ngo ufite ikintu ushobora kwirata, nuko nirengagije uburenganzira bwanjye. Yabanje kuvuga ngo inka ihonyora cyangwa ikimasa iyo gihonyora ngo cyemerewe kurya izo gihonyora. Niko yavuze. Aravuga kandi ngo iyo umuntu ngo ahinga ngo agomba kurya umusaruro w'ibyo guhinga. Iyo umuntu aragira inka nuko ngo aravuga ngo n'umuntu uvuga ubutumwa afite uburenganzira bwe bwo gutuma agenda aho ariho hose agasangira ibyo afite, ibyo bafite abo yabwirije ubutumwa. Ariko aravuga ngo ibyo byose narabyirengagije. Aravuga kandi ikigaragaza ko Pawulo yitanze, yaravuze ngo si we ngo na Baranaba ngo nibo batagomba kugendana n'abagore babo ngo nka ba Petero. Kubera iki atazanye umugore? Ni ukubera kumenya agaciro k'ubuntu bw'Imana. Uri umunyabuntu, uremera gukubitwa izo Yesu atakubiswe kubwo kuvuga ubutumwa. Niko yavuze Pawulo. Uremera ko amaraso ava kubera ubutumwa. Genda urebe Pawulo mu Bakorinto ba kabiri ku gice cya 11 avuga inkoni yakubiswe, avuga aho yaraye, avuga uko amabuye yatewe, avuga akaga yanyuzemo, avuga ukuntu bene wabo bamuciraga ibico bagenda bashakisha ukuntu bamugirira nabi, ariko akavuga ubutumwa bw'ubuntu bw'Imana. Nshuti muvandimwe, Pawulo aravuga ngo ubuntu bw'Imana bwatumye nkora imirimo myinshi. Ubuntu bw'Imana ntibupfa ubusa. Ubuntu bw'Imana bugutera, hari icyo butuma ukora imirimo myinshi. Ni iyihe mirimo ufite y'ubuntu? Urarwanya abakora imirimo ufite ubuntu bw'Imana, cyangwa ntabwo imirimo
ariyo soko y'ubuntu, ahubwo ubuntu ni isoko y'imirimo yose Imana yemera. Ubuntu ni isoko, ni imizi y'ubukristo, ni imizi y'imirimo, ni imizi yo kubabazwa, ni imizi yo kuvuga ubutumwa, ni imizi y'impano, ni imizi yo guhamagarwa umuhamagaro, ni imizi yo kwitangira Imana, niyo mizi Imana yadushizemo kugira ngo tubashe kuba ubwoko bwayo bafite ishaka ry'imirimo yose. Ubuntu gusa ntibuduha agakiza, ubuntu gusa ntibuduha ijuru, ubuntu ntibuduha gukiranuka, ntibuduha gusa kwezwa n'ubwiza, si aho bugarukira, si ubwo kuduha imigisha gusa, ariko n'ubwo kuduha imbaraga, n'ubwo kuduha imbaraga z'ijuru zituma twitanga, zituma dukora imirimo y'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka tuvuge imirimo ubuntu bw'Imana, imirimo igera nko kuri 6 cyangwa 7 ubuntu bw'Imana bushoboza abantu b'Imana. Ubuntu, ijambo rya mbere, ubuntu bw'Imana budushoboza gusa na Yesu, gusa na Yesu. Mukurire mu buntu bw'Imana. Iyo umukristo akura nta handi abagana kuri Yesu, gusa nawe. Nimba ubuntu bw'Imana wahawe butaguha imbaraga zo gushushanywa na Yesu mu mikorere, mu mivugire, mu myitwarire, mu ngeso, si ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana bugushoboza gusa na Yesu, bukwigisha gusa na Yesu. Ngiki kintu cya mbere. Yesu yaje yuzuye ubuntu kugira ngo aduhe ubuntu, ubwo buntu butubashishe gusa nawe, apana gusa nawe, apana gusa n'isi, apana gusa n'ibindi bintu byose. Ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, mutange imibiri yanyu ibitambo bizima, ntimwishushanye n'abikigi, ntimwishushanye n'isi, ntimwishushanye na sisiteme z'isi, mwishushanye na Kristo. Ubuntu bw'Imana budushushanya na Kristo, buduha imbaraga zo gusa na Kristo. Ijambo rya kabiri, ubuntu bw'Imana butubashisha gukora umurimo, ministry. Nta muntu waba pasiteri ngo abe umupasitori mwiza, abe umuvugabutumwa mwiza, abe umuhanuzi mwiza, abe intumwa nziza, abe umwigisha mwiza atabashijwe n'ubuntu. Bibiliya iratubwira ubwo Yesu ngo yazaga mu isi akora umurimo, arapfa, arahamwa ngo aje kuzimu, arazuka azana iminyago, atanga impano z'ubuntu. Niko Bibiliya itubwira, atanga impano z'ubuntu kugira ngo abantu bakore imirimo. Niko Bibiliya ivuga. Atanga impano z'ubuntu. Umva uko Bibiliya ivuga. Abaefeso ibice 4:7. Ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo iri. Ubundi avuga ngo niho bakomereza bakavuga ngo yaramanutse, amaze kumanuka azamukana iminyago, atanga impano. Bamwe bagira, abandi abagira. Ubuntu bw'Imana nibwo bukugira pasitori nyabona, ni nabwo bukubashisha gukora ubupasitori. Ubimenye neza, si ikintu wigiye, si teoloji wize, si ikindi kintu wahawe, tibiva kuri so. Bijya abantu bazavuga ngo biva kwa sekuru ngo na sekuru. Iby'Imana ntawe tibivaho. Imana ntifitanye isano na sokuru wawe, Imana ifitanye isano nawe ku giti cyawe. Yagutoranyije muri Kristo Yesu. Imana ntihera kuri sokuru wawe,
ihera muri Kristo. Iyo umuntu ari muri Kristo isaba ricyari mwisha. Pawulo aravuga ngo ntitugisoro amasekuru, umuntu tumuhera muri Kristo. Ubuntu bw'Imana bukubasha gukora umurimo wahawe. Niyo mpamvu utazananirwa gushumba iryo torero. Niyo mpamvu utazananirwa ivugabutumwa. Niyo mpamvu utazananirwa kuko ubuntu bw'Imana bukuriho. Uzahanura, uzavuga ubutumwa, uzaba intumwa, uzaba umwigisha, uzakora imirimo. Ni ukuvuga ngo ubuntu butubasha gukora imirimo itandukanye ikurikiranye n'impano Imana yaduhaye. Icya gatatu, Pawulo yandikira Abakorinto ba kabiri igice cya 9 n'igice cya 8, yaravuze ngo abantu b'i Makedoniya ngo bagiriwe ubuntu ngo babasha gukora imirimo. Bibiliya iravuga ngo bakigaragazwa cyane n'amakuba menshi, ngo umunezero wabo uhebuje n'ubukene bwabo bwinshi ngo byasesekariyemo ubutunzi kubw'ubuntu batanze. Uva nkubwire, ubu nyine habayeho strategy zo gushaka amafaranga mu matorero zitandukanye, zirimo amayeri nk'ay'isi, amajyo na strategy zo gusaruramo amafaranga, kandi bakayabona, ariko abakristo bakayatanga batazahembwa. Ubuntu bw'Imana bukubashisha gutanga n'amafaranga, bukubashisha gutanga ubutunzi. Iyo umuntu afite ubuntu bw'Imana akamenya ko Imana yamuhaye Yesu kandi yamuhaye byose, ntiyananirwa. Ubuntu bw'Imana. 9:8 haravuga ngo kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose mufite ibibahagije byose. Ubuntu bw'Imana nibwo Imana igusazaho, nibwo Imana igushiraho kugira ngo ubashe gutanga no gukora imirimo y'Imana. Hatarimo ubuntu bw'Imana nta kintu na kimwe wabasha gukora. Ni ubuntu bw'Imana butubashisha. Bibiliya iravuga ngo ku murongo wa 14 haravuga ngo kubw'ubuntu bw'Imana bwarushijeho kuba murimo, nico gituma babasabira no kubakunda cyane. Kubw'ubuntu bw'Imana burushaho kuba murimo, nico gituma babasabira no kubakunda cyane. Ubuntu bw'Imana iyo bwagwiriye, iyo bwabaye bwinshi, iyo bwagwiriye mu mukristo, niho umukristo abasha gutanga, niho umukristo abasha gukora umurimo w'Imana. Impamvu abantu badatanga nuko batamenye ubuntu bw'Imana, kandi nuko ubuntu bw'Imana butariho. Ariko iyo umuntu ari ubuntu bw'Imana aratanga byose. Ikindi, ubuntu bw'Imana butuma tubasha kwihangana mu bihe bikomeye. Ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye Pawulo yihanganira iriya mibabaro yose. Nibwo butuma umukristo yihangana, nibwo butuma umukristo avuga ngo nubwo bimeze gutyo, kubera ubuntu bw'Imana nahawe. Bibiliya iravuga mu Baheburayo igice cya 4 umurongo wa 16. Bibiliya iravuga ngo nuko rero ngo twegere intebe y'ubuntu tudatinya, kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Iyo twegereye ubuntu bw'Imana duhabwa imbabazi, ariko si imbabazi gusa, duhabwa n'ubuntu bwo kudufasha mu gihe dufite ibibazo, mu gihe dukomereye, mu gihe duhuye n'ibitunaniza. Ubuntu bw'Imana buratubashisha. Ubuntu bw'Imana ni imbaraga. Iyo dusomye ikindi kintu gikurikiraho, iyo duhawe ubuntu bw'Imana, tubisomye mu Bakorinto ba kabiri igice cya 6 umurongo wa 1 kugeza kuri 6, ubuntu bw'Imana butuma tudashira igisitaza imbere y'umuntu uwo ari we wese.
butuma tutabera inkomyi agakiza, tutabera ikigusha abandi bantu bagomba kubwirizwa. Mu yandi magambo, ubuntu bw'Imana butuma twitwara nk'abantu b'Imana, bigatuma abantu baza ku buntu bwayo, ndetse tukabasha no kwihangana mu makuba. Ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye Pawulo avuga ngo, Imana ibwira Pawulo ati ngo ubuntu buraguhagije. Ubuntu bw'Imana butuma umuntu ahaga, nubwo afite ibibazo yumva ahagijwe n'Imana. Ndashaka gusoza mbabwira ngo ubuntu bw'Imana butuma tubana amahoro n'Imana, tubaho ntacyo dushinja Imana, nubwo haza amakuba, nubwo haza ibibazo. Ubuntu bw'Imana buratubashisha. Ubuntu bw'Imana ni imbaraga. Icyo ubuntu bw'Imana bwakoresha umuntu, amategeko ntiyabimukoresha. Icyo ubuntu bw'Imana bwakoresha umuntu, umuryango ntiwabimukoresha, ishyaka ry'umuryango ntiwabimukoresha. Ninde wambwira umuntu wakwanga gushaka umudamu afite ubushobozi bwo gushaka nka Pawulo kubera ubuntu bw'Imana? Ninde muntu wambwira umuntu wakwirengagiza uburenganzira bwe nka Pawulo kubera ubuntu bw'Imana? Ninde muntu wambwira umuntu wakwihanganira mu bibazo akavuga ngo ndakomeye, ni akishimira mu bibazo, usize abariho ubuntu bw'Imana? Ubuntu bw'Imana butubashisha kugendera mu rwego isi itagendera. Ubuntu bw'Imana buraduhagije. Ubuntu bw'Imana bufite byose. Ubuntu bw'Imana butubashisha gusa na Kristo. Bene data, ntimupfushe ubuntu bw'Imana gusa. Nimba warabwakiriye, vuga ubutumwa. Nimba warabwakiriye, kora imirimo y'Imana, komeza ubane n'ubuntu bw'Imana. Bituma abantu bacogoye nuko bakorera mu mategeko, bafite amategeko bishiriyeho n'ibintu bishiriyeho na za plani zabo gusa, ariko batishingikirije ku buntu bw'Imana. Pawulo yavuze ngo nakoze imirimo irutiye bose, ngo ariko si ukubera gusa no kuyikora, ahubwo n'ubuntu bw'Imana bwari kumwe nawe. Uri kumwe n'ubuntu bw'Imana, bizagaragarira mu mirimo. Ufite ubuntu bw'Imana, bizagaragarira mu bikorwa, bizagaragarira mu kwitanga, bizagaragarira mu ivugabutumwa, bizagaragarira mu kuntu usa na Kristo. Ijambo ry'Imana ridufashe, kandi ijambo ry'Imana rituganze. Amen.